Ndaganida kuko ubukombe, yewe umva abagabo. Yewe umva abagabo. Aye. Ayibambe. Aye. Ayibambe. Naho rero ye, naho rero ye, nakayove karabayobya, nagashishi karabashika, ubushikuze ubuntere bunshamenyo, ndacyari muto nzamera ndi ngubwo ubwato bwa gihanga bw'akazi ka muntu bwambukije Ruganzu jya gutera nzayamuramira. Naho rero kangisha amazi n'abasare bakangisha irango, kunda ugende, kunda ugende, giye iwanyu turarorerwa. Bakunzi b'umurage w'umuco n'amateka by'u Rwanda, aho muri mu mpande enye z'isi, Urwiririza TV ngo mutahe ni ubusa butabaye ubusa, twabatashyeho tugataramana imbonankubone. Ngugaye ibyo abyibiramo, kandi ugaya iwanyu bugacya wimuka. Ibi rero nibyo byatumaga Umunyarwanda anyurwa n'ibyo afite, akizihirwa n'ibyo atunze, agaharanira kubyongera. Ibyo akora akabikora yizihiwe n'inganzo, asingiza umwuga we, icyo wamumariye, icyo wamariye umuryango we kandi wanamariye igihugu, ingorane yahuye nazo n'uko yazikitse. Ni muri urwo rwego umushumba yaragiranaga amahamba, umuhigi agahigana amahigi. Ishyamba ryarahiye, ishyamba ryarahiye mu rukaryi mwabikamwa ntambara. Ishyamba ryarahiye Karenge, Abarenge n'abarahira guhinda, niciye mu ruhigamisami rwa Nyabisiga. Umuvumvu akavuga amavumvu, umutunzi cyangwa umugenza akidogera uruboho, abahinzi bakidogera isuka, ababaji bakavuga amakera, n'abandi n'abandi. Turabashimira byimazeyo uko twabanye mu mahamba, imyoma, imvura n'amazina y'inka n'ibindi. Uyu munsi rero Urwiririza TV tugiye kubajyana mu nsiko aho amato atsitse, ngo duturire tuvuga mu bwambuka, mwiyumvire ubuvanganzo bw'abasare, muryoherwe n'amasare cyangwa amanyengashya. Sarawe ukagabana bagwarire bashobuja we. Ewe ko nta mukobwa nakwinga yaje, ewe ko ntayigura kenshi n'ubwato n'akabutura ko gukinana n'intambara ijyana mu misa, ngo wa mukobwa usabye ababyeyi iyo ari akugendeye ku Gisenyi n'akagahifunga k'udushyimbo ngo n'akandi ngo ku muceri ngo niyo suka ngo y'umujyojyo na wa mufuka ngo w'umukara na ya ngashingo ya rugoma n'abari abasare baramapori, ari abasare baraningoshi, abaramarayi baranamato, abonye ibintu bibaye byinshi rwarirwa yica umugabo wabo. Gisenyi we, iyo mbeje we irabaga we. Ah! Ah! Yeah. Yeah. Naho rero abasare murasagambe kandi muragasangwa. Yeah. Yeah. Ubwato bwarambukije bugeze mu mirenge kwa Nyamirundo. Ruganzu rugambirira abahunde yikoze mu nkokora, inkoko ziranaga. Yego basare. Yakandagiye mu mbibe zishinga ibirongi, imvura nibwo yari yakwiriye u Rwanda. Yego basare. Basare. Mbe basare, mbe basare, murasagambe, murasagambe, mwambukije kwa Gihanga cy'akazi ka muntu. Turarorerwa, turarorerwa, dore urubwirwa n'urw'inyambu. Naho rero ye, naho rero ye, cike gato, cike gato, tonuri muto niko gutunga. Turarorerwa. Ye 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 horero. Ye horero. Ndaganida kuko ubukombe, ye umva abagabo. Ye umva abagabo. Oye. Ayibambe. Oye. Ayibambe. Oye. Ayibambe. Nagashishi, nagashishi karabashika, nakayove karabayobya. Kunda ugende Nyabarongo niya mwogo yakubonye. Yego rero ye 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 horero. Ye horero. Ndaganida kuko ubukombe, ye umva abagabo. Ye umva abagabo. Ye ye. Ayibambe. Ye ye. Ayibambe. Ye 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 ye. Nagasogoto bahungu mwe. Nagasogoto. Bahungu mwe. Nagasogoto. Aho kaziye. Nagasogoto. Bahungu mwe. Nagasogoto. Aho kaziye. Nagasogoto. Bakazanye. Nagasogoto. Bayibambe we. Nagasogoto. Bahungu mwe. Nagasogoto. Karabasogota. Nagasogoto. Bayibambe we. Nagasogoto. Bahungu mwe. Nagasogoto. Bahungu mwe. Nagasogoto. Bakobwa mwe. Nagasogoto. Bayibambe we. Nagasogoto. Bayibambe we. Nagasogoto. Sogoto bakobwa mwe. Nagasogoto. Sogoto ni mumi mundu. Sogoto ndabaha ubwato. Bwamuvoma. Nagasogoto. Bayibambe rero. Nagasogoto. Sogoto turarorerwa. Nagasogoto. Yembe hiya yewe ye. Yembe hiya. Yembe ni umuryango. Yembe hiya. Jambo nkarikorera. Yembe hiya. Nkarikora nkareba. Yembe hiya. Nkareba ikiriva mu nda. Yembe hiya. Icyo ni uguhaga. Yembe hiya. Ngakura inunu mu nda. Yembe hiya. Ngamuka watimaye. Yembe hiya. Iki nyirarugwiro. Yembe hiya. Ngakwirinda abatindi. Yembe hiya. Naho rero. Yembe hiya. Nuhogora mugenzi. Yembe hiya. Nuhogora ndaraha. Yembe hiya. Ihembe ryanjye. Yembe hiya. Ihembe ryanjye. Yembe hiya. Yoba ndi umukobwa. Yembe hiya. Yoba ndi umukobwa. Yembe hiya. Yoba kama inkanda. Yembe hiya. Yoba kama inkanda. Yembe Kandi hiya. nanjye nyiha umweko. Yembe hiya. Nanjye nkayikeberanya. Yembe hiya. Yoba rero bambi. Yembe hiya. Yoba ndi umuhungu. Yembe hiya. Yoba kama umuheto. Yembe hiya. Nanjye nyiga kurasa. Yembe hiya. Umurasanyi w'urugamba. Yembe hiya. Yoba rugi. Ngukunda ibyiza by'ahavuka ntabirobanya. Natwe ntituzakura mu ruge kubagezaho ibyiza byaranze umuco nyarwanda. Yari umukunzi wanyu w'akadasohoka, Munyurangabo wa Ngarambe, ndekwe y'umukora ibona amakombe y'ibyuma igasizanira kuyasanga.